Uraho mukaso? Muraho. Uraho neza. Mukumbuye kubera ko najya mu misa. Mwari mumeze mute? Turaho. Ese ko wabuzera? Ntabwo ari cyane nkawe. None se bazi ati byakugendekeye bite ko nje mbona uri guseka? Aha wabona n'icyo wenda nuko umuntu azindutse azindukanye akanyamuneza. Ariko se cara tuganire. Bene twe tunafunganye. Uzi cyagiye wa musore dutandukana. Ariko nanjye ubujajwe we. Aha. Ubu se hoya mbwira nta kibazo. Ubu se nanjye urantinyara hari icyo umbisha? Ariko kandi nabikubwiye nzi ko uri umushuti wanjye n'ubundi. Umva uriya muhungu urabizi kuva namubona sinyirya sinyiryama, iyo ntekereje niwe ntekereza, iyo ndebye mbona ari we gusa. Umva sinzi pe. Ubwo mu bigaragara nyine ubwo waramukunze ndabyumva. Wahora ni iki? Ni uko nta mukobwa ufata iya mbere ngo abivuge, nk'ubundi njye nakabyivugiye pe. Aha yego ko mana ndumva bigoye gusa uramenye ngo ugire ute? Mu muco w'iwacu kankubwira nta mukobwa wigeze yitwara atyo. Reka reka weho nyine wihangane, icyo nakubwira nyine we hihangane, sibyo? Naho ibyo kuvuga ngo uteye iya mbere ngo ujya kubimubwira ntabwo byigeze bibaho mu muco w'iwacu. Wihangane nimba ari uwawe, yumva ko ari uwawe koko azaza aho uba ntugire ikibazo. Nyine ubwo nanjye nyine azatekereza, ntabwo naba ngiye guca umuco w'iwacu. Aha ahubwo nari nibagiye nawe wanzanye mu bujajwa bwawe, nanjye nibagirwa ibyo nari nje gukora kuko sinzi ngo niba ndi bubakire. Nose mukamuso wagenza wa ni iki? Aha nari nje gutera agasuka ngo njye kwibagarira bya bishyimbo byararaye da. Ewe tugende njye kuyikurebera. Tugende tuzasubira. Komera Ezekiel. Makuru imeze se bana? Ni amahoro ni amahoro. Biragenda. Biragenda murakomeye se? Ah turakomeye. Buriya cyagiye ku misiyoni nibwo duherukana. Ahubwo hari ikintu nakubwiye. Ni iki se? Buriya si wibuka cya gihe duhagaze inyuma ku misiyoni. Cya gihe waratubonye wambonye ndi kumwe n'umwari. Uriya mwari buriya ntawe naramukunze. Uriya mwari ndamuzi. Yakubwiye ko yitwa nde? Uriya mwari yambwiye ko bamwita Mazi Yateke. Uriya mwari ndamuzi. Uriya mwari uramuzi koko? Uriya mwari naramukunze pe. Naramukunze ku rwego rwo hejuru. Aho se wamugeza gute? Nabona ute pe? Hari uburyo bubiri rero nzi wamugeraho. Kumusura cyangwa se kumwandikira urwandiko. Yego koko nibyo. Hari umuntu yisunze arakanyandikira. Ahubwo naringize ngo ukamushyire kubera weho ufite kuba umuzi. Sha ndabigufashamo kabisa. Urabizi ko nanize mviriya i Burayi kwigayo. Uzane agakaratasi nkakwandikire ubundi nkakujyanire. So unyizera se? Orara wikigora ahubwo kukazana nakazanye. Ahubwo nagira ngo kubera wowe wize ukaminuza, nagira ngo ndebe ko uko namubwiye koko uko yabyanditse ari ibyo koko niba atambeshye, kugira ngo nze gusoma. Sava sava. Ibaruwa y'umukunzi kuri wowe Mazi Yateke. Nkwandikiye iyi baruwa mutashya. Kundwa mwiza wantwaye uruhu n'ibitekerezo. Nkwandikiye iyi baruwa nkubwira ko nakwihebeye wowe Mazi Yateke. Iyo nkubonye mbona ntawe musa, mbona usa n'akazuba ko mu museso. Uraseka amasaro agaseseka, ugatambuka zigata izazo. Ubwiza bwawe n'uburanga bintera kugukunda no kugukumbura. Uyu muntu yakwandikiye kabisa. Unyemereye ukankundira Rukundo, nakugira umwamikazi w'umutima wanjye. Aha ukwandikiye uru rwandiko ni ugukunda kandi uguhoza ku mutima, umusore w'igikwerere ubayeho uhangayitse kubera wowe, kuko ntegereje uwantwaye uruhu n'uruhande, ari wowe Baziyateke. Njye ukwandikiye uru rwandiko ni njye Ezekiyeli Rusisibiranya. Aha. Aya magambo ni imvamutima y'umutima wanjye, ahubwo iyi baruwa imungerezeho pe. Ndarukugerezayo nta shiti. Yego shuti ya mama, kuko ntitwabanye nawe kabisa. Sawa. Mwiriwe baba. Mwiriwe. Uraho. Makuru. Neza. Aho mukomeye. Ni karibu. Umeze gute se sebana? Ndaho ndakomeye. Suzi ko nari naragiye mu mahanga. Se mu mahanga bimeze gute, biragenda? Biragenda, dore nari naragiye ku ishuri, ubwo nibwo amashuri nyashoje. Hari urwandiko nari nkuzaniye. Yewe se. Uvuye hehe? Harya dore. Akira. Ko sebana nawe urashinyagura. Sebana ubu urabibera ko nigeze niga. Ubu koko? Nta kibazo uramfite. Ahubwo zana ndagusomere. Hari ikibazo se mazi? Nta kibazo, bagufashije rwose. Ibaruwa y'inshuti. Ibaruwa y'inshuti? Kuri wowe Mazi yateke. Wandikiye iyi baruwa ngira ngo nkumenyeshe ko indoro undeba n'inseko unsekera ntabyitayeho. Ikindi kandi usibye no kugukunda no kukubona simbishaka. Sebana, ibaruwa n'undi wayohereje. Uretse dukomeze uraza kumubona. Hano arimo. Sinjye musore njyenyine muri komine yose wazabonamo n'abandi. Ikintu nakumenyeshaga, mfite undi mwari wantwaye umutima wanjye wose, aseka amasaro agaseseka agatambuka zigata izazo. Biraba ibyuya ntibibe amaraso, ntaba ari wa muhungu nakunze. Azate, reka dukomeze dore bigeze ku musozo. Uwanditse iyi baruwa ni njye Rusisibiranya Ezekiyeli. Maze ati humura, wibabara, ihangane. Umva se, umva nkubwire, hindukira urebe hano nkubwire. Erega hariho n'abandi bagukunda, hariho abasore benshi bagukunda, nanjye ndimo. Umukobwa mwiza useka amasaro agaseseka agatambuka zigata izazo. Humura, shyira umutima hamwe. Uriya musore ukwanze niwe uhombye. Umwari mwiza usa nkawe ninde yakwanga? Nibyo se? Nibyo, ni impamo y'Imana. Uzi ko muri uru rusisiro rwose ari we mukobwa mwiza uhari? Nawe urambeshya. Ni impamo y'Imana. Yego. Reka nkubwire maze ati Ndakumva. Iyo nza kumenya ko uriya rwandiko ari we baruzaniye, ari we nduzaniye, ntabwo nari kuruguha pe. Kubera iki se kandi? Sha, amahirwe yitesheje ntazongera kumugarukira. Umukobwa mwiza sha, usa nkaho ni impamo y'Imana. Ariko uzi uramutse umpaye amahirwe nagukunda, tukibanira, ukaba mama w'abana, nkakwiteteshereza, ntabwo wababara mu buzima bwawe kandi nta nubwo wazicuza. Siko mbona ugiye kure, reka ntacyo nkureke uba ubitekereza, sibyo se mukobwa mwiza? Yego. Ariko ntacyo uzansubiza twagiye kumisa, sibyo? Nta kibazo.